Niba ari ari ntuza. N'aha mu itangazamakuru ryo mu Rwanda cyangwa muri siporo yo mu Rwanda dufitemo meze utyo, nakwita kibwetere, uroga abantu, akaroga amakipe, n'abayobozi. Udashatse kugendana nawe ukaba ibibazo. Uyu munsi turi kurira ku bijyanye na Rayon yatsinzwe, ariko tukibagiza ko mu myaka ingahe ishize Rayon yatsinze APR muri shampiyona, iyitsinda finale y'igikombe gakurikirana. cy'Amahoro, ihita itsinda bitatu muri Super Coupe. Gatatu gakurikirana. Ariko kibwetere yavugaga ko uri kubikora nta bushobozi, ahubwo ko ari ibinyoro byivanze n'ibibembe. Ni leadership ya nyayo itagendera kuri chantage, ari nacyo kintu Murenzi navuze nk'abantu barasaza. Murenzi nzi ari meya w'akarere ka Nyanza ayobora Rayon bwa mbere, ntabwo ari Murenzi wo gutobangwa, ntabwo ari Murenzi ugura abakinnyi akongera abanyamahanga bumaze kugera kuri 17 niba atari n'umunani. Ubwo Murenzi nibatamureka ngo ayobore iyi Rayon ayigumane, bazaba ari buhemu, kuko arimo kwikoreza umutwaro Umuyobozi wundi uremereye sasa. udashoboka uzamusimbura Rero n'ubundi utari sure ko uzaramira, byitwa ngo ufite amezi abiri atatu. Ubwo rero njye nishimiriye abo nise ba kibwetere bashobora kuba Hehe uzi uvuga ngo uguze umukinnyi mu kwezi kwa mbere, itegeko riba ari rimwe, ni umukinnyi uba usanzwe ukina uze gutanga Uje input. gutanga support. Ndatanga ingero: Manchester yaguze Bruno mu kwezi kwa mbere, kuko harya abantu bagendera ngo mu kwa mbere ngo ntiwabona abakinnyi beza. Ah, ntabwo ari byo. Aho kugira ngo usakume, sibyo, wafata abakinnyi bakibura nka Rikawu, niyo byakwanga niho napfa gutorera, kuko biri mu mujyi w'uko abantu bagura mu kwa mbere. Ariko kumbwira ngo urabaririje ngo mbese gatatu, kuko Gatatu maze uyu umwaka mu Brazzaville adakina. agomba kuza gukina Pe. Ariko muri tekinike banshakira umuntu witwa Joseph Kibwetere, ujye muri Wikipedia uramubona. Bwetere. Kibwetere Joseph ni Umugande, baraza kuduha ifoto ye. Reka mwite nka pasiteri. Hambere Joseph Kibwetere yigeze gushinga idini, ubundi yari Umukatolike bizwi, aza kugira gutya ashinga idini. Ni ukuvuga ngo yari Umukatolike ariko ugenda uzamuka, anigisha, bamuha kuyobora ibigo bya kiliziya muri Bugande, ageze aho agira fame, yumva nawe arabyumva koko, yumva arakaze. Kibwetere Joseph aza noneho kugera ku rwego rwo kuvuga ngo uwashinga idini ryanjye. Kibwetere yaje kuzageza akurura abizerwa z'uko babita abakirisitu, reka mwite gutyo. Biza kurangira arabigisha, sinzi uburozi yabashyiragamo niko nabyita, baza kugeza aho basa n'abamwemeye koko, ibyo avuga byose babiha agaciro. Birangira Kibwetere abarogeye muri fanta n'ibyo kurya, urusengero rufunze hose, bafunze ahantu hose, bavuga ko isi izarimbuka, kuko bizababwira ko isi izarimbuka. Igihe cyabo ngo cyari kigeze, baranywa bose barapfa. Menya haranagezeho hagashya, n'urusengero rwarahiye. Byaje kurangira mu by'ukuri, nashakira iyo foto ye, video ntari buyibone, nguyu. Byaje kurangira Kibwetere niba yarapfiriyemo aho, niba yarahunze, ntawamenye. Kibwetere Ariko Joseph. ni story imeze gutyo. Impamvu ndi kubivuga, hari abantu bagira amahirwe yo kumvwa. Ni impano nayo. Byose bikumva. Ni impano. Ni intare yita impano niba ari ari ntuza. N'aha mu itangazamakuru ryo mu Rwanda cyangwa muri siporo yo mu Rwanda dufitemo meze utyo, nakwita kibwetere, uroga abantu, akaroga amakipe, n'abayobozi. Udashatse kugendana nawe ukaba ibibazo. Uyu munsi turi kurira ku bijyanye na Rayon yatsinzwe, ariko tukibagiza ko mu myaka ingahe ishize Rayon yatsinze APR muri shampiyona, iyitsinda finale y'igikombe cy'Amahoro, ihita itsinda bitatu muri Super Coupe. Gatatu gakurikirana. Ariko kibwetere yavugaga ko uri kubikora nta bushobozi, ahubwo ko ari ibinyoro byivanze n'ibibembe. The same person niwe wagiraga gutya akimuka mu makipe, tuvuge avuye muri iyi, avuye muri Bugesera. Ibyahabaye sinajya kubivuga, amabrandazi, niba ngombwa nzabivuga igihe nikigera, ko hari igihe bizajya bisaba ko tugenda tubwira abantu abo ari bo. Ubwo ni ukuvuga ngo mu gihe muri Rayon Sport atashoboraga kubonamo amarembo, byabaye ikibazo. Wenda kuri Sadate wamwumva. Sadate burya abantu benshi nta yaje bisa nkaho atamenyereye, nawe aza ari umurwanyi. Namukoze mubwira nti Sadate bita Munyakaziti waza kwita ahubwo murwanyi, cyangwa kuko uri umurwanyi kurusha uko ya we caractère ye yari kuda ni ijisho ku jisho, ngumu ku ngumu. Kuri ubu wakenkurudingamo. Byaje kurangira Tanseri bamaze kumwirukana eh? kubera imyitwarire mibi. Byaje kurangira, urumva, retired agiye. Agenda abasaza bari inyuma yo kumurwanya. Ibyo byose twavugaga, ariho abareba baheruka kubona ibyishimo. Abasaza burya bari ishyamba, ntibatinyaga no kwivuga ibigwi, bati: "Tugiye kumukubitisha izindi match enye, azahita yiruke." Ntibyirangiye gutyo. Abasaza baragarutse. Bamaze kugaruka abasaza, ubundi ino statement nyikore, navuze ko ari abareyo, bashobora kuba rwose nta n'ubihakanye, ariko nta na rimwe mu buzima bwabo ko gihe Rayon Sport nyizi kuva ndi umwana kuzazamuka ndi mu itangazamakuru, imyaka yose maze Rayon Sport, abayobozi bayo nta na rimwe, nta munsi n'uyu wera wirabura bigeze bashyira inyungu za Rayon mbere y'izabo. Nushaka wagenda umbwira umwe kuri umwe babonetse, yaba ari umwe, babiri, wenda uwo ntadutaho baba ari nka babiri, yaba ari nka Paul Ruhamyambuga, ariko nawe simbyemeza cyane kuko yagiraga nawe yaraprofitaga ari perezida wa Rayon, yicanaga na His Excellence muri stade. Ayo mahirwe abona bake. Muri stade nk'umuntu w'umucuruzi ufite inzu ya mbere, City Plaza niyo yari iya mbere mu gihugu. Cyane. Urumva kwicara na His Excellence ni amahirwe Yeah, branding atabona. ni ikintu gikomeye. Ushobora no kuyashaka ubuzima bwawe bwose ukazarinda utaha utabubonye. Wenda undi najya kuvuga yaba ari nka Rumongi Ronjini, kuko yabayemo igihe gito, agira umusaruro, azana CECAFA, twari icy'amahoro, agira gute, agura abakinnyi, agira gute, arangije umusaruro we, atanga ikipe, abivamo complete kugeza n'umunsi wa none yagarutse. Nta nabivugwamo. Abantu rero bagize gutya, biza abasaza baragaruka. Abasaza bagarutse, ko jye nari mbazi, ndi mu bantu ba mbere, niba ntari uwa mbere wavuze abasaza baribo ko batazatenguha, kubera ko bubakiye ku kinyoma. Ikinyoma niyo byaba gute, ushobora kuza ubwira abantu ati: "Urumva nagiye naciye ikuzimu, dore umukinnyi mufotoye ari ku kibuga cy'indege, mba mfite y'intasi," ariko ari wowe wari umuri inyuma, umuzanye, umukuye Senegali, bikazagenda bivumburwa. Icyo rero navugaga, n'iyi kipe ya leta turi kuvuga ngo yazanye abakinnyi badafite aho bakinaga, cyangwa se hari abo bashatse kubashyiraho aribo baje gupfa na Tadeyo, tubonye barimo kwirukanwa. Ibyo byose ni ibintu mu by'ukuri biba bigaragaza ko hari abantu bafite ingufu zo kuyobya abantu, bafite ingufu z'uko niba ugeze muri APR bakakuvumbura, uzasigara ubasebya. Siko bimeze? Ukavuga ko Dawo nta mukinnyi umurimo, ndetse wananirwa no kubyikora ngo bive mu kanwa kawe, ugakoresha abakwegereye bati: "Vuga ibi, nanjye nzagira icyo mvuga." Togi wara. Ukitwa ko wayoboye itangazamakuru imyaka myinshi, aho wagiye unyura, uyu munsi wakumva abantu bagiye mu nkuru ya APR, n'urugero babahaye transport, ikintu kiri regular ku hantu hose, haba mu by'ubuhinzi, haba mu buzima, haba muri siporo, haba hehe, gikorwa icyo bita per diem, ukaza uyita ukwita ruswa, ukaza uvuga ko ukize, ko we utafata ayo mafaranga. Ntabwo ari byo. Abantu bose ukagerageza kubatobanga. Ikintu rero kishimisha abareba, bagomba kumenya wa mugani ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Murenzi nka we ku giti cye ngo ubiba umuyaga ugasarura umuhengeri. Uyu muhengeri basaruye kuri stade ni umuyaga babibye. Ni ubwa mbere kuva nabaho mbonye ikipe irokirita kuwa gatatu, kuwa kane, ngo barokitira match ikurikiyeho muri weekend. Nari nzi ko bakoze barimo kubaka ibintu birambye. Bakoze amateka. Noneho ariko abajyanama bakaba abandi, byamara kuba umuntu akabona barimo gutwitinga bavuga ngo: "Urumva ngo mwihangane perezida." Ibintu utari bukore ku bwa retired, utari buvuge ku bwa Sadati, utari buvuge no kuri Deo wa APR, kuko nawe ibyo atabyemera, utavuga no ku wundi muyobozi uwo ari we wese utaguha kuza gutobanga ibye. Ibi rero njye mba mbyishimiye, ntabeshye bareyo, cyane cyane abaciriritse, kuko murimo benshi. Nababwiye ko ntiyamamaza ngo nzakenera ubwinshi bwanyu ngo muntore, oya, si byo, ariko nzababwiza ukuri, kuko harimo abareyo bazima bifuza Rayon yaba irambye, yayoborwa neza, kuko Rayon ni uruganda bayibona mu mfuruka cyangwa se mu ndorerwamo yagutse, bakavuga ati: "Mu gihe kizaza Rayon Sport izahangana na za Yanga na za Simba." Abantu irabafite, ikizabura cyangwa se ikizaba ikeneye cyane ni leadership ya nyayo itagendera kuri chantage, ari nacyo kintu Murenzi navuze nk'abantu barasaza. Murenzi nzi ari meya w'akarere ka Nyanza ayobora Rayon bwa mbere, ntabwo ari Murenzi wo gutobangwa, ntabwo ari Murenzi ugura abakinnyi akongera abanyamahanga bumaze kugera kuri 17 niba atari n'umunani. Ubwo Murenzi nibatamureka ngo ayobore iyi Rayon ayigumane, bazaba ari ubuhemu, kuko arimo kwikoreza umutwaro Umuyobozi wundi uremereye uzaza. udashoboka uzamusimbura. Rero biragera Uwo muri miliyoni muntu- 50 ubu. 50? Rero miliyoni Naje kumenya ko ari 50 uzamusimbura akajya 7. guhemba abanyamahanga 18 cyangwa na barindwi, n'abanyarwanda baziyongeraho na za staff n'iki, kuko n'aba staff tujye tubabara nk'uriya, harimo abanyamahanga babiri muri staff. Uwo muntu urimo kumuhemukira, urimo kumutemeraho itaka, keretse ayigumanye ahubwo akazakomeza akarwana nayo. Bareba rero, mutumva rwose, ku bwinshi bwanyu bw'abafana, mujye mukomeza mwizere imyaka, imigwa ni iminsi, ikibuga ntibibeshya. Imaze kuba iri hafi 7, izageza aho iba 8, iba 9, iba 10, mpaka kuzageza bumvise, mpaka kuzageza haje umuyobozi ugomba gushyiraho imbago, akavuga ati: "Jyewe, niba uri umunyamakuru duhuzwe n'inkuru, niba uri umukinnyi duhuzwe no gukina, niba uri umutoza duhuzwe n'umusaruro." Ibintu nk'ibyo abantu rero ntabwo bashaka kubyumva, baracyizera icyo nakwita nk'akarimi karyohereye. Buri ikinyoma n'ubundi kiraryohera, ukuri kurasharira cyane, ibyo byo birazwi. Ariko still ikibuga kizakomeza gica urubanza, abantu bakomeze barire, bashaka aho babyegeka n'ubwo habuze. Nicyo kintu kimbabaje. Keretse wenda APR itsindwa, twari kubyegeka ku musifuzi, kuko umusifuzi yitwaye nabi muri iriya match, yamurenze. Tuzabigarukaho. Ariyo habuze uwo babyegekaho. Ubu rero ni ugutegereza. Abakinnyi baraguzwe cumi na bangahe? Nta musaruro jye nabitegaho muri ino saison, kubera ko ntabwo baguzwe muri, baje mu rwego rusa nko gucuranwa, kuko mu kwa mbere iyo uguze abakinnyi batandatu, aramutse atari ugushaka ku inyungu yawe bwite cyangwa y'abawe bakwegereye, nta kindi gisobanuro cyaba gihari kuri saison n'ubundi utari sure ko uzaramira, byitwa ngo ufite amezi 2, 3. Ubwo rero njye nishimiriye abo nise ba kibwetere bashobora kubeshya imbaga ikumva, igakomeza ikabajyaho, n'ejo bakabeshywa ikindi, n'ejo bakabeshywa ikindi, n'ejo n'ubundi ibinyoma bizakomeza bivuke. Jyewe nzambiboneraho, mbikubitiraho, nta muntu uzaza ngo mbwire ikidasanzwe. Ariko ikinyoma cyaba giturutse kuri perezida w'ikipe, yaba iya Rayon, niyo yaba ari iya APR, yaba ari general, kuko APR iyoborwa n'abagenerali, si rimwe si kabiri nkora inkuru ziyirebaho cyangwa nagiye nzikora, cyaba giturutse kuri perezida w'ikipe, cyaba giturutse ku munyamakuru mugenzi wanjye, cyaba giturutse ku musifuzi, ntabwo bizakunda. Ndumva agiye icyo nashatse kuvuga se mucyumvise. Niyo message yumvikana. Ni message yumvikana. Mwijya gushaka aho mubyegeka. Bamwe nabonye batangiye kuvuga ngo ikipe ngo ntikiri Rayon, ngo yiswe sinshaka kubivuga mu mazina yabyo, nuko mwarabyivugiye. Ariko icyo nemeza cyo nuko ukuri guca mu ziko ntigushya. Wakwivuga ibigwi, ukavuga ko uri umutiriyoneri, ngo utunze amafaranga, utajya kurwanira 25 bya transport, kandi ukiba mu makipe, wagira ute? Icya mbere ni uko igihe cyose ushyize imbere inyungu zawe, bizarangira utamaye, yaba uyu mwaka, yaba uzawukurikira cyangwa uzaza. Buhoro buhoro, buhoro buhoro, uzagenda uvunguka, uvunguka, umere nk'isabune. Ikinyoma nicyo kibi, niho kibera kibi, kigenda kiyonga mpaka gishize, kigahinduka ubusa. Cyane rwose. Rayon rero, amahitamo mwagize, sinzi igihe muzayibohora cyangwa se muzayikuramo. Mwahisemo kuyoboka ikinyoma, kizabayobora mpaka mukomeze mubabare, ikinyoma gikomeze kibagisererane, mugende kuzageza mukipakuruye. Kukipakurura rero ni icyo, ni ukugira abayobozi bazaba ari bazima, batagendera kuri chantage, kuko nka retired yagize umusaruro mu gihe gito yamazeho, kandi nta chantage yemeraga. Urashobora kuza wikoreye umukinnyi ngo nutamusinyisha ndakuvuga ko Urinde se. byakunaniye. Urinde se? Wowe waba uri we wese. Nyine uri Ubwo rero na Rayon, Murenzi arantengushye, arantengushye. Abantu barasaza. Oya, Ntabwo ariko nari nzi ko Murenzi yakora ibintu nk'ibi, akagura abantu kuwa gatatu no kuwa kabiri bazakina match yo kuwa Ese gatatu. Mbaraga zari gukoreshwa batazakina. Njye nibyo navuze, atari ugushyigikira ko bakina ari bashyashya. Uzi none icyiza- Narebaga imbaraga ziri gukoreshwa, amafaranga ari gushyirwamo. Icyiza Buriya cy'imodoka. tuzanagaruka ku bintu byinshi. Gusa hari aba Rayon bababaye rwose, pole, mwihangane, nta ruhare mwabigizemo. Abakunzi ba Rayon. Ari ikintu. Hari aba Rayon b'ukuri ba nyabo bari kwibaza bati: "Ibi bintu bizarangira ryari?" Ariko Ese bizagezeho tugire ubuyobozi nanone bwiza? Kuko nahoze mbabwira ko inyamaswa imenya agaciro k'umurizo wawuciye. Ubu bamenye agaciro ka retired, baranifuza ko babona, ntibashaka wenda retired terike na personne. Kuko bazi ko bigoye. Bavuga ati: "Uwaduha undi umeze nka Umeze Serge. nka retired. Ubu ngubu icyo ni icyifuzo cy'aba Rayon hafi ya bose. Ariko urumva hari akantu uvuze rero abantu bakwiye gutekerezaho, ni nako kajyanaga n'ibyo nari natangiye mvuga. Ntibabifate gutyo, ni ukuri kose. Wenda tuzagira umwanya wo kubigarukaho mu mibare ya nyayo. Iyaba byashoboka iyi nzibacyuho ntirangire mu kwezi kwa gatatu, kuko nirangira mu kwa gatatu umuperezida uzajyaho bizamugora cyane cyane, ariko yanasara, kuko niba payroll uyikubye hafi kangahe, wiyongeyeho, ubwo ntabwo yapfaga kuboneka, uyongeyeho hafi 20% kuri yo. Hari abakinnyi benshi batazajya bakina baguzwe bari aho ngaho, abari bahari kumvikana amafaranga yo gutanga, umwuka wo mu ikipe. Niba Beda atakinye derby, ukeka ko ubutaha ameze gute? Ejo bundi namwicaza, ejo bundi Rikaho niyica, Olivier niyicara, bizagenda gute nyine uwo mwuka? Ko ni aba senior, dressing room fonganye nagaruka bizagenda gute? Asumani wenda ntazicara, n'urugero, niyicara se kandi nawe ari influential, tubona ko ikipe yuzuyemo ubundi mu by'ukuri. Ino kipe biragoranye ko Abarundi bazajya badakina, kuko ubwabo bafitanye connection hagati yabo, ni benshi. Ni ukuvuga ngo umwe ni inshuti y'undi, umwe kudakina bishobora gutuma mugenzi we adakina neza. Kandi tubizi ko wenda Abanyasenegali ari bazima, nka Diagne ushobora gusanga arusha Bangara nk'urugero. Aramutse akize byagenda gute? Fall Ngagne bo nta mwataka nkeka ko uri no ku rwego rwe ahangaha. Urumva ari ibyo byose bizagenda bigaragara ko ari umwuka utari mwiza perezida mushyashya ashobora gutangiraho, bigatuma abona umusaruro mubi, bikamwitirirwa, bakavuga ati twarabibabwiye. Wenda tuvuze hahise haza undi muntu nk'uko abareba bishaka, umeze nka retired, aje mu kwa gatatu, yewe naraje asanze uwo mwuka uri aho ngaho, asanze abakinnyi barareze, ntabwo tuzi neza ko ibintu byakemutse, asanze imishahara yarabuze. Hari amakuru yavugaga ko ngo hashobora kuba hagiye kwa amezi 3 ngo muri Skol yo kugira ngo bakemure ibyo bibazo. Umushahara umwe. Ubwo urumva n'umushahara umwe, ariko Skol biraba birangiye. Amezi 3. Uwaza yasanga amafaranga ya Skol yarashize, nta mafaranga na make ahari, ikipe iri mu bibazo, abakinnyi barimo bararira, abakinnyi bamwe ntibarahembwa, amadeni, ibiki byose, agatangira muri uwo mujyo, ugasanga atangiye nabi. Noneho habonetse ikintu cyo kumushyiraho, cyo kuvuga ati uno muntu n'ubundi ntaba n'abasaza. Reka nkunganire. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Abakinnyi bose Voilà. baje, abakinnyi bose baje muri iyi ntuzi uko ari batandatu, mpamya neza ko bose nta n'umwe ufite retige. Urumva reje buriwe n'amafaranga agombwa akenewe. Abenshi ari igihe umuntu abireba gutya akabisoma nk'aho kuvuga ngo impamvu tutitaye ku bo twasanze ni uko aba ngaba ari bo bari connected kuri twe, bazi ngo baje batya, byagenda bitya, mu magambo make. Abandi nabo bakavuga ngo kuko ari amafaranga ashobora kugera kuri benshi, niyo mpamvu byagomba kwihutishwa, ibyo byo bikava mu nzira. Nta muntu ufite retige n'umwe. Ikindi cya kabiri, ku ikipe nka Rayon Sport, bon, sindi buze kugaruka cyane cyane kuri iyo message Regis yatangaga, kuko byo nkunda kubyumva mbanza wenda mu itangazamakuru. Byaba ari n'umugisha kuba twaragize amahirwe tukagira umuntu ufite ubushobozi kuruta abandi. Sinzi, burya ubushobozi ni ubw'umuntu, ntabwo aba ari ngombwa ko kuko ntabwo uba uzi ibyo abandi bafite cyangwa uko abandi babayeho, nta muntu uba ugize icyo. Abantu bareba ni inyungu ya rubanda nyamwinshi, abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport, apana kureba inyungu ya gang y'abantu batanu ngo bahurire aha, ngo bavugane ibi, ngo nzavuga ibi, bizagenda bitya. Rayon Sport aka kanya igiye kujya mu ihurizo riruta andi yose. Ariko nkitangira recommandation mbere yo kumuha umwanya Tite, sinshaka kumara umwanya. Ese duko uko njye mbibona nka Aime, ko byibuze byagenze neza, urwego rwa RGB n'abandi bagatanga umwanya kugira ngo hagire ibibakingwa, donc ibyari byarakozwe nk'amafuti, cyane cyane ndavuga nka byandi by'umushinga n'ibiki byose, ubu ngubu noneho ko nta kibazo cyazamo, abantu bamanutse bigiye ko ari abishyurwa barishyuwe, bamwe ba miliyoni 40 n'abandi bagiye batandukanye nyine, mugani ntihaza n'uwo muntu mushya, ibyo bintu byose byarigiye ko ribuze gusanga ikipe nta kintu ifite, uwo muntu azabita akiruka zirangiye. Kandi aribyo navugaga. Kandi nabita nibyo dukoze yakubwiye. Bazahita bavuga ngo nibe n'abasaza, ngo uhagarure abasaza. Nibyo nkubwiye. Abasaza campaign kugarura abasaza. Voilà, kubera ko byamara ntiturebye icyatumye ananizwa, kubera ko nta kintu asanze ikipe iri muri nta n'ikipe ihari kwanza, niko twabyiteguye. Akantu rero Ubu turetse Serious, akantu rero njyewe. Ubu turetse kubeshyanya. Kuko rero izakenera uretse umuzamu, kumva ngo izakenera gatatu, oya, gatatu wenda ashobora kuba ahari, izakenera kabiri. Oya. Amasezerano Regis, yarangiye. uretse gatoya. Wundi, Oya. Dawudi. Ukugura bundi bushya, amasezerano azaba arangiye. Amezi 6. Rekera aho ngaho, nicyo kintu ngiye kubabwira. Aba bakinnyi bose uko ari batandatu, batanu bose basinye amezi 6, Ufite bamaze igihe amasezerano. badakina, bagomba gukora imyitozo. Rayon Sport igiye kubafasha gukora imyitozo. Uretse kumasika abaturage, uretse umva Tite, uretse kumasika abaturage, kumva ko abaturage wabagira injiji nyine, ni hehe uzi uvuga ngo uguze umukinnyi mu kwezi kwa mbere? Itegeko riba ari rimwe, ni umukinnyi uba usanzwe ukina uze gutanga Uje input. gutanga support. Ndatanga ingero: Manchester yaguze Bruno mu kwezi kwa mbere, kuko harya abantu bagendera ngo mu kwa mbere ngo ntiwabona abakinnyi beza. Ah, ntabwo ari byo. Aho kugira ngo usakume, sibyo, wafata abakinnyi bakibera nka Rikawu, niyo byakwanga ho napfa gutorera, kuko biri mu mujyi w'uko abantu bagura mu kwa mbere. Ariko kumbwira ngo urabaririje ngo mbese gatatu, kuko Gatatu maze uyu umwaka mu Brazzaville adakina. agomba kuza gukina gatatu. Azagira Bivugwa imbaraga ko yabajije ryarije amezi Pavel 6 amakuru. ashize. Tujye tubwiza abantu ukuri. Abantu baraza ngo bakabeshya ngo sinzi ngo abantu ngo ingamba z'ubwirinzi ngo zahamagaye. Yahamagaye Pavel Nzira, ni mwene wabo, aramubwira ngo situation y'iyo kipe nza gukinamo imeze ite? Umukameroni yabajije Azizi Basane, ntabwo ari Abakamerone, ariko pour gushaka ukuntu abantu bari buze kugira image igororotse, barashaka ukuntu biri buze kuza kwitwa mwakomeka Barashaka aho hantu hari kubigoreka. akavuyo. Abantu ubu ngubu uhamagaye, fata nk'urugero nk'umukinnyi. Hamagara nk'Umusenegare, uwo Musenegare yaza atabasha muri Rayon? Ubusa ni inspiration ihari, yaza. Reji, vugisha ukuri. Ntabwo yaza. Senegal bapfa kuza aka kanya. Uko ibintu bimeze, Nk'urugero nka Dawo yaje muri Rayon APR Sport kubera Watara. bigaragara ko izi recrutement Buriya yataba Watara ntabwo yari kuza muri ku APR. mpamvu zo donc ku mpamvu eshatu. Impamvu ya mbere, reka dushake abakinnyi baza bagahagarara aba bantu. Sinzi ahantu mutabize kumbwira ngo yumvise bavuga ngo Rayon, ngo at least ngo uri kurireba mu kibuga ukabona ngo ifite abakinnyi, ngo byibuze ngo ifite Ngo batange icyizere. Ngo bari Abashinwa. Batange icyizere mu gihe kingana iki? Kamo. Apana, batanga Kingana icyizere. ahubwo ari wowe Bose mushinwa baragitanga. mu myumvire. Ubwo se baragitanga? Ngo urareba ngo abantu ukabona. None se reka nkoze ikintu kimwe, aho abantu baswicingiye bakavuga ati: "Okay, aba bantu byanze abenshi, uwazize akavamo, uyu bagakura ntuza akazamo bano bana basanzwe bato, bano ba fiston bande bose." Nibwo ikipe yakinnye, nibwo yakinnye. Cyane rwose, ubwo twabonye se ko batangiye Agiye gukora kugerageza gukina. Asumani agiye gukina mu mwanya we, occasion imwe ashyira mu Yahise izamu. atsinda igitego. Ufite hari ukuri uri kurwana nako, ariko ntabwo bishoboka. Ntabwo ushaka kwemera ukuri, uri kurwana n'ukuri. Donc Oya. nimba ari ubumenyi buke ku mupira, Siko. simbizi, ariko Oya. abakunzi Ariko ikipe ya Rayon Sport mwamenye ko abantu ari bakuru. Ubu ugiye kumbwira ngo Gakwaya Olivier ni umwana mu Abakinnyi byo kutamenya, batandatu. ariko azi inyungu zo kugura abakinnyi Ariko batandatu. Icyo kintu None se bari twakigarukaho. kudefanda gute kugura abakinnyi batandatu utavuze ko ntabahari? Ariko icyo kintu twakigarukaho, ari wowe, ari Aime, ari Utagaragaje Dukuze, ko nta mwarakivuze. bakinnyi bahari, Baravuga muti, wasobanura ko abakinnyi kugira bari ngo ariko ariko Ubu uko bimeze gutyo, ubu Real Madrid mu kwa mbere yagura bangahe? Ko ari imerewe nabi. Yagura ikipe yose. Tugane ku musozo. Ariko reka nkubwire, irifo njye numva mfite inzozi mugani. Hari ngewe icyiza ni uko aka kanya ntabwo bigisaba kwibutsa abantu. Reje, hari umugabo waje ahantu, araza yereka ngo yereka abantu ngo ibintu byakora bitya, muramutse mubikurikiye twagera ahangaha. Ariko abantu kubera nyine routine yabo bamenyereye, ntibashaka kumva icyo kintu.